Umukoresha yasanze umukozi we yicariye hanze avugiriza, nuko amubwira arakaye cyane ati: "Ubona ko binshimisha guhora nsanga uvugiriza?" Umukozi aramusubiza ati: "Nakekaga ko bigushimisha kubona nishimye n'ukuntu mpembwa make." Umugabo yagiye ku rugendo, asiga abwiye inshuti ye ati: "Nyabuneka nihagira igihinduka iwanjye uzabimenyeshe." Hashize ibyumweru 3, ya nshuti ye iramutelefona iti: "Ihutire kugera iwawe, kuko kuva wagenda kanaka yararaga iwawe akagenda mu museke." Wa mugabo ati: "Kuki utabimbwiye kare?" Mushuti we ati: "Wambwiye ko nzabikumenyesha nihagira igihinduka, none iri joro ntiyaje." Umwana yabajije se ati: "Papa, kuki abageni bambara imyenda y'umweru?" Se aramusubiza ati: "Mwana wanjye, ni uko ari ibara ryerekana ibyishimo, nk'uko iry'umukara ryerekana agahinda." Umwana ati: "Aha noneho menya impamvu abagabo bakunda kwambara ibyirabura, ni agahinda bahorana." Umugore yari afite umugabo, ariko agakunda kumuca inyuma akigira mu bandi bagabo, aza kubyara umuzungu. Abibonye biramuyobera, niko kubwira umugabo ati: "Ntimureba ko umugani ugana kariho? Ntibavuga ko usetse umuntu atwita mubyara? None ndorera ishyano rimbayeho, mbyaye umuzungu twirirwa duseka ngo yambara nabi." Umugabo yagiye ku kazi, asiga imuhira batetse igikoma. Agarutse asanga cyashize, aricecekera yigira kuryama. Nijoro umugore yumvise abajura bahonda urugi, abwira umugabo ati: "Nyabuna byuka wumve igikoma." Umugabo ati: "Mwananiwe kukimpa butarira, none mukimpaye mu gicuku." Umubyeyi yabwiye umwana we ati: "Ariko wa mwana we, wajya urya ubyitayeho." Noneho umwana bongeye kumuha ibyo kurya birimo agasupu, kuko atamiye akabyimenaho hose. Nyina amubonye ati: "Ibyo wakoze noneho ni ibiki?" Umwana ati: "Ese ntiwambwiye ngo njye ndya mbyitayeho?" Umukristo yagerageje guhindura umupagani w'umusaza, aramubwira ati: "Uzajye kwiga maze ubatizwe." Nuko umusaza aramubaza ati: "Harya utarabatijwe n'uwabatijwe bitandukanira he?" Umukristo ati: "Uwabatijwe iyo apfuye ajya mu ijuru, naho utarabatijwe iyo apfuye ajya mu muriro w'iteka." Umusaza ati: "Uzi ko ngira amahirwe y'utarabatijwe nzigira mu muriro w'iteka, kuko mporana imbeho nyinshi cyane kubera ubusaza, naho imbeho yo mu ijuru yose sinayikira." Abasazi babiri bavuye Indera, babona inzu, bati: "Tuyisunike turebe aho tuyigeze." Bikuramo imipira yabo bajugunya hasi, batangira kuyisunika. Umushumba baca mu ryera, abiba ya mipira. Bamaze kunanirwa bati: "Turebe inyuma turebe aho tuyigejeje." Barebye inyuma imyenda barayibura, barirukanka barananirwa, babura imyenda yabo, bati: "Yayaye, twayigejeje kure bigeze aha." Abagore babiri witwa Felicite na Margarita bagiye gusura umubyeyi w'inshuti yabo wari wibarutse umwana. Ubwo ariko Felicite n'uwo mubyeyi wari wabyaye bo bakaba bari barize, ariko Margarita we atarize. Nuko bageze ku bitaro, Felicite ahobera uwo mubyeyi ati: "Félicitations." Ntibyatinda Margarita nawe bamuhereza umwana, ahobera umubyeyi, maze n'ibyishimo byinshi cyane aramubwira ati: "Margaritation." Umugore yinjiye muri bisi afashe umwana mu ntoki, nuko umushoferi wa bisi ati: "Sindabona icyana gisa nabi nk'icy'uno mugore." Umugore ahita arakara, ariko arikomereza ajya kwicara inyuma muri bisi. Umugabo ahasanze abona ko uwo mugore atishimye, maze amubaza ikibazo afite. Umugore ati: "Umushoferi arantutse." Umugabo ati: "Uriya mushoferi nta kinyabupfura agira." Umugore ati: "Uvuze ukuri, nari nkwiye kugenda nkamwihanangiriza." Umugabo ati: "Hoya rwose nibyo, genda, ahubwo zana icyo gitera cyawe mbe nkigufashije." Nuko wa mugore arumirwa. Umubyeyi yaherekeje umwana we kubwirwa amanota ye yo ku ishuri. Bahagera bakerewe, basanga bari guhamagara ba nyuma. Umwana agize ibyago ahamagarwa muri bo. Nyina agize ngo aramutuka ko yabaye uwa nyuma, umwana ati: "Have, byose ni wowe, iyo utankerereza aba bampamagaye mu ba mbere." Umukecuru w'umunyamerwa yagiye ku isoko, agura ikiro kimwe cy'inyama n'agakono ko kuzitekamo. Ageze mu nzira ahura n'umuntu, aramubaza ati: "Ese mukecuru, isoko ryaremye?" Umukecuru ati: "Ni ikiro kimwe." Arongera ati: "Ndakubaza niba isoko ryaremye." Undi ati: "Ndaziteka muri aka gakono." Umusaza yagiye gutega imodoka arayibura, haza kunyura ikamyo irimo igenda isohora umwotsi mwinshi cyane, uramunukira. Nawe ati: "Nabuze izinjyana, ariko izinsuriye zo ntizibura. Iriya si igenda isura ntiruhuke, nayigendamo nkagera iyo njya ntatumbye inda." Umugabo yiraririye kuri mugenzi we ati: "Ubu mvuye muri Amerika, Uburayi ndetse na Aziya." Ati: "Mbese ubu nta mugabane w'isi ntagezemo." Undi ati: "Ubanza ugarutse uzi geogarafi yose." Uwabeshya ati: "Yabababa, ubwo naba narajyanywe n'iki ntarageze muri geogarafi? Narayeyo gatatu kose." Umukobwa witwa Dusabe wiyitaga mwiza cyane yagiye mu misa, yumva padiri wari wasomye misa, dore ko nawe yari umusore muto, avuga ati: "Dusabe Nyagasani Imana yacu," nk'uko bisanzwe mu misa. Wa mukobwa abyumvise aritaba ati: "Karame padi, ese nawe wambonye?" Umujura yagiye kwiba, atangira gutobora inzu, ahinguka mu nzu ari ku manywa atazi ko bwamukereyeho, asanga bene urugo bicaye mu ruganiriro, bati: "Nimuzane umuhoro duteme iki gisambo." Nawe abasubiza bwangu kandi yitonze ati: "Reka mwintema, sindi igisambo, ahubwo bari barampambye hano none ndazutse." Muri tagisi zitwara abagenzi i Kigali, umugenzi umwe yaravuze ati: "Magerwa, ndasigara." Tagisi irahagarara, avamo. Yigiye imbere gato, undi ati: "Sonatube, ndavamo." Yongera kuyigira imbere, umukobwa wari ugeze i Kigali bwa mbere ati: "Kirisitina, ndavamo." Umugabo yataramanye n'abandi, bigeze haracikwa, arasura, akozwe n'ikimwaro, yihamagaza injangwe yari hafi aho. Abandi bati: "Niko sha, kuhamagara injangwe usuza imbeba?" Umugabo w'umukire ari kugenda mu nzira, nuko atsitara ku birenge by'umukene wicaye hasi ari gusabiriza. Ararakara cyane ati: "Wambwa we!" Nuko wa mukene arahaguruka, amunyara ku nkweto. Wa mukire ararakara cyane, nuko umukene aramubaza ati: "Niko se, urakajwe nuko imbwa ikunyaye ku birenge?" Umusaza yagiye kwigira guhazwa, nuko padiri aramubaza ati: "Ku mukirisitu ni ikihe kintu kiryoha?" Umusaza aramureba, aramusubiza ati: "Haryoha urwagwa, kuko urarunywa ugasinzira." Padiri arumirwa, kuko yarategereje ko amubwira ko haryoha ukarisitiya. Igihe cy'umwero w'ikawa, abagabo babiri b'inyamagabe bavuye kugurisha ikawa zabo, hanyuma baca kuri hoteli ngo bigurire kamwe. Bagezeyo, bicara iruhande rw'abagabo bavuga Icyongereza, nuko nabo bashaka kukivuga. Umwe ati: "Is not this cow to zinywera?" Kuko yumvise abandi bavuga bati: "Is that a cow or just an air?" Mugenzi we nawe ati: "Yeah, yes, tuzinywera." Umugabo mugufi yahuye n'ufite ishinya itukura, ati: "Umva sha, ntizigishirira n'idomekera itabi." Abikorera kumuserereza iyo shinya y'umutuku. Uwo mugabo muremure nawe ati: "Banza uhaguruke turamukanye."